Use nimero yanjye koko nayiguha gutya live wayo we? Ntabwo byapfa gukunda. Nitwa Mukasekuru Hadija Fabiola. Urakoze cyane Jaya, ndagukunda. Nanjye ndabakunda. Mutapinge mu mutugift, munshyigikire. Buri uwo ari we wese wumva ko mu mutima wa nkunda kandi koko azi igihe maze, nimunshyigikire bantu banjye. Porofesa, sinzayifungura igihe twabivugiye ni ukuri, ariko ngiye kuyifungura uyu munsi, ndayifungura. Porofesa, ugomba kuyigiramo uruhare iriya channel, na buri uwo ari we wese uri hano agomba kuyikundebera. Nkara iminsi 2 nkazaba mbaye monetize, ubundi nkakwereka utuntu twikorera. Urakoze cyane. Oya, ntabwo ariko buri munsi nyina ndi umugome, hari n'aho nyina ndi umwana mwiza. Yenda buriya baba babibonye ko mbishoboye. Mfite abana batanu. Porofesa, mbabarira winsetsa. Oya, mva ngiye kugafungura déjà bu n'ikiganiro narangije kugikora kigomba kujyaho ubu none ndangije kugikora. Urakoze cyane Janvier, nanjye ndagukunda. Oya sha, gukina. Korogati nkoresha nzababwira, ibintu nkoresha nzababwira. Mfite abana batanu. Merci beaucoup. Yego chéri, ishimwe wakoze bambe. Ni buri munsi ko uzajya ubona ubushobozi bijyanye n'urukundo n'amarangamutima yawe no kunshyigikira, ni ukuri ujye uhora ubikora. Urakoze cyane. Ntabwo ari amahane, mu buzima busanzwe nta mahane ngira. Ego ko Mana, ubwo se uragira ngo nshyireho inuza, uragira ngo nshyireho umushahara wanjye narawe uraho? Nkiza umuntu kuri live. Fabiola ukina amafilime uramuzi? Ageze ute? Urimo uravuga ntakureba. Suhuza abantu, suhuza abantu, suhuza. Abashushu muri aho, ni byiza chéri. Ngo turaho, turakomeye. Ngo ndagufana Fabiola. Amakuru yawe? Bagufana. Bwira papa ntore rero niba umfana. Ubwira ngo tugomba kugutora cyane. Ngo tugomba kugutora cyane. Merci beaucoup. Mujye munansengera, munsabire umugisha, abana ni umugisha. Turagutora ku iyihe nimero? Turagutora ku yihe nimero? Ubwo se muri ubu buzima hari umuntu ubaho udasenga koko? Hari umuntu umbajije ngo Fabiola urasenga? Ndasenga cyane. Wabaho udasenga? Niba udasenga ahubwo kakubayeho. Urakoze cyane. Oya, gusenga nibyo bya mbere. Hari umuntu warumbajije kuri live ngo Fabio ngo urasenga? Ubu se nabaho nasenga? Mfite ibyifuzo byinshi ngomba gusengera. Ni ukuri kose, natwe turagushyigikiye cyane. Ni ukuri, murakoze. Ahubwo turagutora ku iyihe nimero? Ni code, reka nyikubwire iyo code. Ni akanyenyeri, *997*50*1*23*5#. Ubu se koko urihangana dusubiriyemo ko nimero telefone yo kwandikamo bari batarayizana, ubu bayizanye? Dorari, uwo muntu mwashwanye ninde? Mwari muri ngo ari umuntu bashwanye na Dorari. Kanyenyeri. Kanyenyeri. Leta yadusubiza, reka azatubwira. Ah, nari mvuze ngo urihangana dusubiremo iyo nimero, ko telefone yo kwandikamo yari itaraza, ubu ngubu ihageze. Reka nyisubiremo kuko hari n'abandi bari kubimbaza, nabo babyumvireho. Ni *797*50 *1*23*5#. Nongere nyisubiremo: *797*50*1*23*5#. Urakoze cyane rwose pe. Hari abantu nyine muri comment bandika batukana, ariko buriya umuntu iyo agututse ntacyo biba bitwaye, we niwe uba uri kwicira urubanza imbere y'Imana. Gutukana ni amakosa. Hari umuntu nyine wari umbwiye hano kuri live, ambwira ngo hari umuntu bashwanye ari kuntuka, ariko ngenda musengera nkamubwira ngo ako kanwa ke katuzamo ibibi kantuka kazasohokemo umugisha, aba ariko kanwa kazasohokamo umugisha wanjye. Amen, amen. Amen. Usibye wo gutukana atari n'umuco mwiza. Edisha, uraho? Edisha ndamuzamuye. Yego. Ko atavuga? Ndumva acecetse, sinzi ikibazo afite. Bebeto, ndakuramukije. Ineza, nawe ndi kukubona rwose. Hari n'undi muntu uri hejuru ngo nimba ari na rati, ndabona atari kuvuga, sinzi ikibazo yagize. Hari igihe baba bashaka kwirebera ariko batavuga, kandi ibitekerezo byabo aba ari inyamirwa. Ariko Fabio, ngewe nkuzi kera, ariko nakubonye ndatungurwa pe. Nkuzi kera. Watunguwe Kabisa. n'iki? Natunguwe no kubona ukuntu ungana, uracyari mutoya. Aha hari ukuntu Imana igira neza ikagusiga utuvuta. Buriya Imana iyo iguhaye kurama iba ifite umugambi wacyo y'icyo yakuzaniye ku isi utarasoza. Ni ukuri kose pe. Salamu. Njye nari nzi ko uri umuntu mukuru cyane cyane rwose, ahubwo mba natunguwe. Abantu benshi babyibazaho. Umva, ni ukuri ni byiza pe. Ni ukuri abantu bari kunsaba kubajyana muri filimi, njyewe nta projet ngira, ngenda umukozi nk'abandi, nta projet mfite, ubwo se nabashyira hehe? Yo, hari umushuti wanjye wanditse ngo afite gift ashaka kumpa, none se chérie ko nyine ntabwo nabibona, ahubwo nakuzamura Hano ngo hari abafana bagufana bya hatari. Sha, ndabizi ko mu nkunda, nimukomeze munshyigikire, ni ukuri hari igikorwa ndimo kitoroshye. Turahari rwose ku bwawe. Ibaze ko ari njye muntu ufite amanota makeya. Hari umuntu wari uri kunyandikira ambwira ngo ibaze nk'imyaka wamaze ukora, ngo aka kanya ukaba ariwe ufite amanota make, abana baje ejo bundi bakurusha amajwi kubera ko utabwiye abantu bawe ngo bagutore. Ni ukubabwira, ubundi tekinoloji igakora akazi. Niko bimeze. Akimu, ndaho, ndashima Imana. Ako Mana. Ndabona harimo n'abari gusenga rwose. Nibansengere.